Okay, turagarutse rero mu gice cyacu cya kabiri cya Morning Live Karera kazi na none. Oya, icya mbere ni kirake eh. Twatangiye. Kareka turabura mu bonjo. Haranuvugiyemo haranuvugiye. Ara kubonjo zavangura ari ngo ngo wese. Oya, haranuvugiyemo abanduye. Wagiye ni yamenya. Oya. Nacyo rwose. Ya, hanyuma nkuko twatubivuze, tuko tugaruka mu kanya. Turebe ku kintu kuki abacuruzi badakunda kwitabira ibijyanye n'ubwishingizi yego kuki abacuruzi badahagacira ibintu bafite ntibatekereze ku byo bintu bishobora ko guhumbya bishobora guhinduka umuyonga munashaka kuvuga ngo umuyonga ni umuyonga mu kanya aho guhumbya ko bishobora kuba byahinduka umuyonga mu Rwanda ntabwo turi igihugu gikunze kugira guhura n'imyuzure ahandi ho buri ibyo byose ntekereza ko ari Australia umuriro waho buri ugeze mu Rwanda nko muri Australia cyangwa se muri za US n'aho babitegura ko umunsi n'umunsi ashobora kuza inkongi y'umuriro cyangwa amazi ashobora kuza akaba yatwara ibintu byose biranashobora ko bashobora kuba bafite n'ubwishingizi bw'umwuzure yego urumva hano rero ibintu babizi hari byinshi biterwa n'ama installation atagize imwe biterwa n'amagaze imwe biterwa n'iki ugasanga ubucuruzi bw'umuntu mu kanya nkako guhumbya buhindutse ze umuyonga abantu kuki batitabira mu byukuri ibijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi kandi bamaze kubona abagenzi babo umuntu niyo batwavuze ni nka mituweli wirindira yuko urwara kugira ngo ugure mituweli de sante wirindira yuko aho hantu wakoreraga habi hashya kugira ngo uzayigure ko ni unarebye neza ushobora gusanga uhuye n'inkongi uyu munsi ejo ugiye kugura ubwishingizi ibintu byose babindi wenda hatazongera no gushya ko wenda nk'ikibazo cyarimo abantu agikosoye yego niba ngo icyo gihe wisamye wasandaye kuki abacuruzi ubwo turabihera ku nkuru ndahiravensi yadukoreye wenda umuntu anayibanzemo tugaruke tunayiganiraho twibaza kuki amaze iminsi akora inkuru z'amagaraje yibasirwa n'umuriro hari gushya twarabonye se amagaraje imodoka yarahiye imodoka ibahagaze aho ngaho gacya imodoka ishobora gushyiga ikwegera ikakongezaho mukorera ibyo bintu byose kuki ubwishingizi bw'inkongi mu bintu byose byitabirwa abantu batabwitaho kuko iyo ubajije bose mwari mufite dekada kandi ukabona kuko yifuje kugira bwa bwishingizi umunota wa nyuma iyo mbimenya nakabaye naragize bwa bwishingizi ariko mu by'ukuri amuganiye ngo bivuze umuntu akisama yasandaye reka rero dukurikire inkuru tugaruka mu kanya inkongi itewe n'umuriro n'amashanyarazi akoze siriko twari twicaye turimo tuganira tugiye kubona tubona umuriro uragurumanye tugerageza guyora imicanga tugira ngo tunagemo twitabara biranga biragumya birashya bigeze aho twirwanaho dusohora ibintu tunaga hanze urabona mfite umwanya wo kuvuga ko ntabwo nzige yatangiriye ndaje nyinguye hano mageze nyinguye umuriro tunanga hanze harimo umuriro mwinshi cyane ndakinguye n'inge ufite agafunguzo ka hano nyinguye nsanga harimo umuriro mwinshi cyane buri uko mbigenza nanjye nyine ndigendera tu ni ibiki byari birimo hariho amapiyesi y'imodoka ni inkongi bivugwa ko yatangiye agana saa saba na mirongo ine z'amanywa kuri uyu wa kabiri yibasira amwe mu mazu yacururizwagamo ibyuma by'imodoka ibizwi nka piyesi de reshanje mu ndimi z'amahanga aho imiryango ibiri yari irimo aya mapiyesi yose yahiye igakongoka bamwe mu baturage babonye iby'iyi nkongi bashimira polisi ngo kubera ko yatabaye bwangu bigatuma indi miryango yacururizwagamo andi mapiyesi itibasirwa byatangiye nari ndi kurya muri resitora bahita bamamagara barambwira ati ahantu mukorera harimo gushya niko kuza dusanga njyewe nasanze hafashwe ntabwo yatangiye imana nasanzwe hafashwe hano ruguru gutya barimo gusambura amabati nyine kugira ngo babone uko bazimye basohora na piyesi za hano ruguru ahahiye cyane hano muri sitoke niho hahiye cyane nasanze umuriro uri kwaka cyane byahatari byahiye ni nk'ibiki hagiye hashya ibintu birimo ibintu by'ibipalasitike kuko ari sitoke ya piyesi haba harimo ibintu by'ibividanje ibintu nyine by'ibipiyesi bikunda gushya cyane bifatwa n'umuriro n'amapiyesi n'amayetajeri bino bibaho by'amayetajeri nibyo bikongeza umuriro cyane iyi nkongi itwitse nk'ibintu bifite agaciro k'amafaranga angahe njyewe ntabwo nabimenya kere kubajije nka nyir'ubwite kuko bigera mu mamiliyoni ararenga itabariye igihe kuko iyo itindaho nk'iminota nk'icumi n'aho hose hari gufatwa hose pe hari gufatwa iyo itindaho nk'iminota nk'icumi kuko umuriro wari wabaye mwinshi cyane nta kintu cyo mu ndani ushobora kubona n'abawuzimya nabo batangiye kwirukanka
abari bari gufasha nyine kuhashya nabo bari batangiye kwirukanka iyi nkongi itewe n'umuriro n'amashanyarazi akoze siriko twari twicaye turimo tuganira tugiye kubona tubona umuriro uragurumanye tugerageza guyora imicanga tugira ngo tunagemo twitabara biranga biragumya birashya bigeze aho twirwanaho dusohora ibintu tunaga hanze acururizwamo ibintu by'imodoka iyi nkongi yangije nk'ibintu bingana iki bifite agaciro k'amafaranga ni miliyoni nyinshi ntago sinzi agaciro kazo ariko ni nyinshi kuko hari harimo ibintu byinshi cyane uyu mugabo ndamuzi ariko nzima minesi cyangwa papinesi ariko izina rye ntago ndizi niko tumwite hari ubwishingizi bw'inkongi aba bacuruza piyesi bafite ku buryo ubwishingizi asiranse ari kizamumarira cyangwa ararira mu myotsi wamubaza ntago mbizi wamwegera mukavugana polisi turayishimira kuko ikoze ubutabazi inzu zose zari zitangiye kugurumana zose zari zitangiye gufatwa kuko umuryango umwe wafashwe uhereza undi n'undi waherezaga undi iyo idakora ubutabazi byose biba bigurumanye gusa aba baturage bavuga ko bahakuye isomo rikomeye cyane ngo dore ko ikijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi nta n'umwe ubufite ese hari ubwishingizi bw'inkongi mwari mufite bari bafite cyangwa se namwe ubwanyu mucuruza muba mufite ubwishingizi ku buryo atari buriri mu myotsi byibura hari icyo asiranse izamumarira ibyo byo ntabwo ndabimenya neza akenshi ubwishingizi nka ba nyiramazu nibo baba babizi abishyuza njye ntabwo nabimenya neza ibyo ngibyo by'ubwishingizi iyi nkongi gusigiriye somo ubwishingizi bwo ntabwo njye ntabwo ni ugushaka ibintu bya asiranse rwose ni ukubyinjiramo ikibazo cy'inkongi z'umuriro zikunze kwibasira ibice bitandukanye zikangiza ibitari bike ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye ndetse n'ibigo bitanga ubwishingizi bidahwema kwegera ndetse no gushishikariza abashoramari gushaka ubwishingizi mu bikorwa barimo gukora nka kimwe mu bizabafasha kutagwa mu gihombo nyamara uko bwije n'uko bukeye ugasanga abagize ikibazo cyo kwibasirwa n'inkongi bose bahuriza ku kuba nta bwishingizi bari bagura cyangwa se bari bashaka ukibaza igihe imyumvire nk'iyi izahindukira bikakuyobera mu gihe kitarenze ukwezi kumwe mu mujyi wa Kigali imodoka eshatu zarahiye zirakongoka bikurikirwa n'iri duka ryacuruzaga piyesi de reshanje ryo mu Gatsata mu karere ka Gasabo naryo rihiye bagasigara baririra mu myotsi kugeza kuri ubu ingano z'ibyakongowe n'iyi nkongi ntago iramenyekana kubera yuko bakirimo kureba ibyaba byangiritse ndetse n'ibyaba bibashije kuramurwa BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Gasata rero karera ni ahantu henshi hakunze twaya ngo tugarukeho muri make Gatsata ni ahantu henshi hakunze guhura n'ikibazo cy'inkongi cyane ko na Nyabugogo Gatsata ariko ho kubera habamo amagaraje n'iyi ni piyesi de reshanje karera uriya mubyeyi arakubwira ati urabona mfite umwanya wo kuvuga uriya arimo aratekereza yego niyo bimucanze kuriya rero atavuga ati mana we nta siranse nari mfite mana we harimo wenda ideni rya kanaka mana we harimo wenda n'ibyo kanaka yarashyizemo ahangaha none nyiramazu yose yafashwe ku murongo agashya nawe aravuga ati mana we nta siranse ukoreramo ku muryango we arahombye ariko nyir'inzu ahombye inzu yose ni n'ibyabariye abaturage ntibanabimwishyuza kubera yuko nabo barabibona ko yahombye ikintu kibabaje rero ni ugusanga cyangwa se ni ugukura ugasanga bari abantu nta bwishingizi bari bafite ikintu cya mbere ari yo mpamvu tuje kugana kuri iyo ngingo buri gihe hano hose hahiye usanga nta bwishingizi abantu tushwida nta bwishingizi dufite yego ni ukubera iki kuki abantu batarumva impamvu z'ubwishingizi zo kwiteganyiriza urabona kwiteganyiriza mu bijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi wabikomojeho kandi uravuga uti mituweli ye utayivurijeho undi muntu ayivurizaho kandi iyo urebye usanga mu by'ukuri nta n'ikintu buhombye tufatire ku mafaranga 300,000 bya mituweli wenda muri kiriya cyiciro cy'abatanga bitatu iyo njyewe ntanze bitatu sindware
kuko ntago ngira ikibazo kuko mba ndeba wa muntu warwaye kuko kwa muganga uzagiye kare umuntu ahura n'impanuka impanuka utateganyije impanuka mbi handi bavuga bati uyu muntu rwose natagira mitiwere ibitaro bizamugumana no mu nkongi rero ufite kugira ikibazo cy'inkongi y'umuriro hakaba yenda hashye icyumba kimwe cyangwa se hakaba hashye ibyumba bibiri ariko amazu yawe yose y'ubucuruzi imiryango umunani yose igashya n'amatafari agashya ibintu byose bigashya bigashiramo wawe ndi wa nyiri business wakodeshaga icyumba ahombye miliyoni z'eshanu esheshatu wowe nyiri inzu uri buhombe muri 20,670,000 kubera yuko inzu yawe niyo investment yawe niyo uko kwiteganyiriza niyo masaziro yawe ariko tukibaza ni impamvu ki kuva muri 2014 arabizi za Mateus na za commercial zishya inzu zarahiye habaye inkongi z'umuriro muri 2014 nk'igihugu cyose nyinshi cyane iyo nibwo hatangiye ubukangurambaga bwo gushishikariza bongera basaba ibigo by'ubwishingizi akazi kanyu muragakora byumvisha abaturage nubwo ngo akamaro k'ubwishingizi bw'inkongi ubundi bwishingizi usanga hari abantu babwitabira mituweli imaze kwitabirwa nubwo magingo aya cyane itaragera yarimo ko nta abaturage bose ntabwo ko bafite ijana ku ijana nabo niyamyumvire niyo bageze kwa muganga niho binagaragarira umuntu akarwara bayakora bagasanga nta mituweli yagira ugasanga umwaka bari kwirukanka bashaka mituweli kumuvuza kuko agize ikibazo ku kanya ukanasanga uwo muntu wenda umwaka ushize yarabufite cyane uyu mwaka ntabwo yanze kugura yanze ngo nuko umwaka ushize kuba nuba ngo ntabwo ubuzi igihe inzu yawe izahira ntubuzi igihe inzu ntawumenye umunsi yamagaze magingo yamaze gukoresha amaxida menshi cyane yagoresha akagenda agashya mwaye bongeye za downtown umwaka ushize yego gaze iraturika ibintu bikagenda umwaka ushize ko numva ari ibintu bya vuba ahangaha nije ubundi kugitegara munsi y'umuriro gitega byaraturitse downtown igihe hashya ni muri uyu nguyu utangira hahandi ku masambu ya veni veni ku masambu yintu uyu ako nuko ushize n'umwe kushize yarahiye yigo ibuka batuzanira amafoto n'uyu mwaka Semigabo ntiyarariyo akatuzanira kubera ari uyu mwaka ushize umva ibi bintu byo muri downtown n'uyu mwaka yatuzaniye amafoto y'umuntu rwose yahiye yacize ariko n'umwaka ushize hari hahiye yego urumva rero nanone wakongera kwa se mufite ubwishingizi bw'inkongi birango wenda icyo kintu no gutanga uburenganzira buya ngo umuntu aba ufite ubwo bucuruzi hari ubucuruzi hakabaye harimo ubucuruzi burimo miliyoni zirenga zingahe nka miliyoni ijana ugasanga nk'uwo muntu aricara agatuza akajya kuryama agafunga agasinzira adafite ubwishingizi bw'inkondo kandi wenda haruguru yiwe abizi ko installation ari ibintu yagiye apfundapfundikanye ukinjiramo abona ibisinga hirya ibisinga hirya hari n'igihe n'inkongi y'umuriro ishobora guterwa ifite guterwa nk'uko wabivuze ifite guterwa na gaze ikindi nk'uko yabivuze muri aya ma pièce de change cyangwa n'amagaraje ariya mavuta izo vidange ayo mavuta bashyira muri moteri z'imodoka n'iki byanze bikunze yabo yakantu gatoya niyo n'ubundi ahita guterwa n'umuntu winyweraga itabi umuntu usazimije amatara hari amatara ashyuha nijoro akaba yateze inkongi z'umuriro ugasanga rero wa mugani ni gute usinzira ufite pièce de rechange utashinganishije ese koko wa mugani abo bafite amasiranse nubwo atari bo turimo turareba ubu ngubu baba barateshutse ku nshingano zabo cyangwa ni imyumvire mike hanyuma se kuba wagura ubwishingizi bw'inkongi wumva ko bishobora kuba bya business yawe byahitira igihe wumva ari amafaranga menshi ashobora kuba yahombya business yakurusha ibyo uzagaruza igihe yahiye hari uyu munsi hari igihe kimwe gikondo higeze gushya butike igeze gushya harimo n'amafaranga harimo n'amafaranga ndabyibuka iyo nzu abantu bavuga ati ino nzu ni nk'ubwa kane hiye umuntu wese uyijemo gukoreramo ahantu harashya rero batangira no kubizana mbere yamyumvire yego bati harimo yego harimo kampe y'umusazi yego yego bitandukanye ariko uwo muntu uburyo ahantu uhita usubira uwo muntu niwo wahita guhamya akavuga ati iyo ndamuka iyo mbimenye ubwishingizi bw'inkongi hanyuma hari igihe polisi y'u rwanda ishami rishinzwe kurwanya inkongi y'umuriro rigeze gusaba abacuruzi gushyira mu bwishingizi ibicuruzwa byabo mu rwego rwo kwirinda igihombo giterwa n'inkongi y'umuriro niyo mpamvu buri gihe habaye n'inkongi usanga polisi burya nayo ahantu haba hiriyemo ibintu bifite agaciro kangana gute ayo mafaranga hari igihe bayavuga umutima ukakurya we wiyitiraga ukibaza umuntu afite ubwishingizi ntacyo afite kutayabona yose ariko uwavuga yemye akenshi hari igihe usanga umuntu nk'ungu hahiye adafite n'ubwishingizi afite n'iyo keredi iyo keredi ye ubucuruzi bwe nibwo bwari ingwate hari ubucuruzi bwe bwishyuraga iyo keredi hakaba hari n'inzu ye afite ku ruhande nk'ingwate urumva ubura byose nk'ingatimenye none ugasanga
uwo muntu navuga kugeza dukora inkuru hangaha ya wa mugabo batejereje inzu ye yarahiye umudamu yaje no kurwara nyiranga arapfa assurance ntiyamwishyura byibuze we avuga ko afite assurance aracyemo kurwana na assurance tuzaga ko cyose cyikunda assurance naye cyarageza abantu ariko byibuze barakubwira ati ngo wowe jya gushaka ubwishingizi tumenye ko none ikibazo kiri mu masosiyete atanga iyi service kitari kuri wowe ko yaravuga ati dore ngibi mubirebe ndabifite niba wenda icyo tuzi cyo service mu Rwanda n'umubiri gutuma umusaruro mu Rwanda igihugu gije kusha gutanga imbere ubundi mu bintu Rwanda rimo ragurisha harimo na service inkeka ko wenda ahubwo babuza bo baziha wenda bagende bazake turebe ko ikibazo naho cyabakiri mu batanga yego nabwo umuntu azamenya se ubundi byaba ruko bihenze n'abadukurikiye batubwire cyane cyane ndabizi ko hari abacuruzi benshi bagiye badukurikiye cyangwa se abandi bantu bafite ibikorwa bigiye bitandukanye batubwire byaba ruko bihenze ubundi icyifuzo cyabo cyaraba ari iki niki bifuza bigeze bakigaragaza niki bifuza umuntu abati ni mbogamizi dufite mu kijyanye n'ubwishingizi urabizi ko abantu benshi tujye tubatse kuki nta mituweli ugira ati umukene mituweli zirahenze ibintu nk'ibi mituweli zirahenze ibiki bifite umuryango w'abantu munani urumva ko mvana tibashyize mu cyiciro cy'ubudehe ntabarizwamo izo ni mbogamizi bahura mbese abacuruzi bo babahura n'izihe mbogamizi mu rwego rwo gusaba service ijyanye wasanga nabo bamugana bafite imbogamizi ufite amafaranga ari menshi ubundi zitera inkongi y'umuriro harimo ubujije yego inkongi ibitera inka impamvu zishobora gutera inkongi y'umuriro ahantu hashobora kuba nk'ahantu hashya harimo ubujije ubwo ni ukutamenya yego ubwo ni ukutamenya ashobora kuza nkacomeka ibintu ntagombye gucomeka ashobora kuza nkaba nafata ikintu gifite ingufu nkagicomeka umuriro udafite ingufu ubwo ni ukutamenya ubujije ari ukuvuga ngo nanjye nshobora kuba ibijyanye n'inkongi ngiye ntabifiteho ubumenyi yego ubwo ni ubujije mfite kuri icyo kintu muri ibyo bintu hakaba kandi harimo uburangare abantu bararangara mwagasega acometse nk'ikintu runaka umuntu agasega acometse nk'umuriro tugucometse nk'ipasi urayicometse urumva ucometse ipasi ntiwayishyize muri zeru ntiwayicomoye irayigiye ipasi iragiye irashyuha ipasi iraguye yari kuri matera ntubwire irambitse no kutapi cyangwa se usize unayirambitse gutya yafashwe matera afashe ubwo ni uburangare twagiye tubona ahantu henshi buji ziteze inkongi y'umuriro buji zo rwose icyumba gishobora gushyira iyo kirenge kikongeza inzozi ziraho none se icyumba iyo gihiye kikagera ku nsinga z'amashanyarazi ziraturika zituritse zihe installation yose yo mu nzu nako kanya iyo hafashwe ikintu cy'ikimatera iyo hafashwe imbaho nk'ahari aho usaba kureba cyangwa amavuta ayo ma etajeri yahuye n'amavuta igihe ukuntu bigenda icyo ni icya kabiri hari ubugizi bwa nabi bwa bamwe mu baturage yego aravuga ko hari igihe ahantu hashya hari umuntu wakongeje hari umuntu wakongeje ikitirirwa impanuka ariko hari umuntu wagize gute ngo bitangiye biba binagoye kumenya ngo noneho rero uyu muntu niwe watwitsa bigoye kumenya umuntu ashaka kuzi wakanyura mu idirishya amadirishya afunguye agacana kigendera ntimuzamenye uko byagenze yego urumva hakabamo kandi aho usanga inzu z'ubucuruzi zitagira igikoresho bifashisha ngo bazimye umuriro ahantu runaka ashobora kuzima muri aka kwaka za fire extinguisher tukaba dushobora kuba twahita tuzi n'abangaba ubabajije wasanga nayo bari bafite urumva hakaba kandi hakaba no kutishinganisha ibicuruzwa byabo usanga ibicuruzwa ntabwo byishinga iyo ni bimwe mu bintu bigenda bitera inkongi y'umuriro ngira ngo mukaba turaza no kuvugana na papi atubwiretse ibintu biterwa n'iki kuko papi buri gihe kinini tumusanga ahantu hageze gute hari inkongi hari imodoka yahiye asigara purake avuga ati ziriya ndazireba mu kanya ndazibabwira yajyaga igira igihe ikagira igihe cyo nko iki cyumweru afite ntabwo urabizi ko hari ukuntu polisi bagakora ubukangurambaga cy'ubukangurambaga runaka iki cyumweru cy'ubukangurambaga turacyari by the way muri gerayo amahoro igirayo amahoro ariko ubuhaje ntabari ubuhaje covid ubuhaje ntabari ntabari nge yes abayeho hari ubu ngubu kuko umwaka ujya gutangira yari bari banongiyemo iyo kurwanya gufata ku ngufu hanyuma ubwo twigarukire ku bijyanye n'inkongi yajya gufata icyumweru ikagiha nubaguka kurwanya inkongi z'umuriro hari igihe usanga ahantu hashya ngo polisi ntihagire igihe ariko se reka ngo polisi ntihagire igihe wowe nk'umucuruzi wasabwaga kuba ufite igikoresho kizimya ntacyo ntabwo wagerageje wowe nk'umucuruzi wasabwaga kuba wareba instalasiyo yawe ntibigeze ubireba yego hari ibintu byose blame yose ukahita uyifata ijana ku ijana ukayishyira kuri polisi ngo ijana ku ijana ukahita uyishyira kuri polisi ariko mu by'ukuri polisi si yo kubujije gushaka iki bamwe hari n'abantu barifuza ko ngo ziriya modoka za polisi ngo zaparike iwabo reka ngo pariki iwanyu
ahandi bigendere n'ahandi hashiri ntabwo ari aho nyine no kuvuga ngo ni kwa kuni nyine umuntu yamagara arimo aramucika yumva yasamaye ayabanda kareka tuvuge niba polisi baba bari mu kazi kagiye gatandukanye polisi ziramodoka ntago zizimye umuriro gusa twabonye n'umudamu zatabaye mu gihe cy'imyuzuri imvura igiye aririmiragwa ari nyinshi iramodoka ijya ahantu henshi ziramodoka zikenera kwitabwaho ziramodoka zikenera kuba ari amazi bakoresha atari amazi asanzwe nayo kuba arimo kandi aryo gihagije kugira ngo baze kuzimya uwo muriro wa mugani ufite ibicuruzwa byangaha ugasanga ufite n'igikoresho kizimya ubundi bakubwira yuko ahantu yo hahiye igaciro k'ibyangiritse kaba karuta agaciro k'igikoresho kizimya niba ngo igikoresho kizimya nicyo kiba gihendutse hanyuma rero ugasanga uri mu gihombo witewe wabitekereza niba ukuru ugasanga batari ko biriya bintu nyamara kandi ikigusetsa hari umuntu uba warabikubwiye atari ko shakare iri duka ryawe ujya wishinganisha ahantu rero uko batanu hazaje n'ahantu rero uko batanu haramutse hahiye niyo kamara kantu gato byagorana kugira ngo habe hazi cyane cyane nk'umudukiriro wagiye ubona yuko nimba ari agakiriro k'imbaho na matera abantu ikintu barokoye n'ubuzima bwabo nta kindi kintu barokoye kandi izi nkongi hashya ngo hagapfiramo umuntu buriya ngo ni muri banki atora amafaranga ni muri banki ngo umuntu abura imbaraga zo gutuma asiga amafaranga ari gushya kare yenda ngo banki ihiye ni itegeko aheremo umuntu kankubwira wagiye kuzana ifaranga niba ariko ntarakora muri banki ntunubare ko kwakora ubuzima bwanjye numva buryoshye ntabwo nazi ikintu bita ifaranga nibyo nimba ndakubwira ariko ngira ngo buriya ni uko ngenda n'amakofi fura bafunguye rero zikinze wenda byakorwa ariko wenda umuntu kuri ibintu bijyanye n'inkongi umuntu ntiyabura gushimira polisi y'igihugu uburyo ikunze gutabara abaturage yego ubona ko bahageze ubushobozi bwabo umuturage ibintu bye birimo birashya aba yumva ko polisi yatinze aba yumva itahagereye ariko mu by'ukuri polisi kuko polisi ntabwo yo yari izi ko ahantu hagiye gushya kugira ngo ibi ifite imashini yayo hafi itegereje aho ngaho irekereje cyangwa hafi kuko urabona nk'aba ntibaturanye na sitasiyo ya polisi yo ni kimwe kandi buri sitasiyo ya polisi ntabwo ifite biriya byuma na ziriya modoka kabone niyo baba baturanye na sitasiyo ya polisi ntabwo sitasiyo ya polisi iba iraho buri gihe bishobora gusanga hari n'ahandi yari ivuye gutanga umusaruro cyangwa yari igiye babahamagaye ntabwo rero uvuga ngo ntabwo ihora itegeye ahubwo nk'amwe mwebwe mwagombye kuba mufite ibikoresho by'ibanze polisi ikaza yunganira ikaza byibuze hari ibyo mwakoze ahenshi usanga ikintu kibabona hafi nkaba ari umucanga kandi nabwo ntuba uri hafi yego umucanga se wawuvana hehe ubwo rero abacuruzi ubwo umuntu ajya abibutsa ibi biba biri kuba bijye bibabera urugero ejo uyu ni uyu nguyu munsi ariko nanjye ejo kuba ariko muratubwire niyo mpamvu ituma ibijyanye telefone yacu rero 0783 6385 6 kuki inkongi cyangwa se ubwishingizi bw'inkongi butitabirwa n'abacuruzi imyaka ine ishobora gushyira hatarashya ariko wa gatanu ntabwo uzi uko bizagenda kandi hafite no gushya nabi ariko wari utangiye gutera imbere urabona nk'uyu nzu barimo barayisakambura burya ntabwo bazaba bahari niba zikosorereye abati bari gusevinga ibiri mu nzu hariya nawe n'ibishya cyane arasimbuka agwe hasi ubundi abisige uzarwa nabyo ntabwo ari abacuruzi gusa n'inzu muri rusange inzu zirashya hari inzu nyinshi zagiye zishya kubera gaze zikeneye ubwishingizi buri cyane mwaramutse bite turabakurikiye icyumweru cyiza ati rero izo nzu zishya kubera inkongi z'umuriro ati akenshi ba nyirazo baba bari mu nzu zidafite sitarasiyo nziza ikindi kandi ubwishingizi ntabwo barabusobanukirwa ni gute umuntu atunga miliyoni 60 zidashinganishije yego ni gute umuntu atunga miliyoni 600 mu nzu zidashinganishije akajya ahasiga umuzamu akumva ko yashinganishije ariko umuzamu nawe reka yagira ikibazo ufite umuzamu kandi ushobora ko ibaze aho hantu izo miliyoni zawe ziba zihereyemo aho hantu icyo gihombo wambuka ni umuntu buri mucuruzi wese yicara areba agaciro k'ibicuruzwa afite yego yibaze impamvu agenda akaryama agasinzira azi ko nta bwishingizi bw'inkongi afite bw'aho hantu yego uyu ati mwaramutse bitewe turabakurikiye ati ikibazo rero ahanini ni imyumvire ati nk'uko mwabivuze nka za mituweli harya uwo wumva utazarwara cyangwa se utarwaye ukagira ngo undi ntazarwara ati rero nk'uko inkongi z'umuriro ntabwo tubirebesha amaso gusa ngo tujye tukishyiramo yuko natwe byatubaho ati nk'ubu turi muri gihe cya covid 19 ati bano bantu rwose akababaro kabo ndakumva yego ariko mu by'ukuri ni avuze ngo
akababaro kabo nk'ubu tumuje cyo covid 19 guhomba ya mafaranga kano kageni akababaro kabo arimo arakumva neza rwango nkuriya mubyeyi uvuga ati urabona afite umwanya wo kuvuga koko we arimo arabaraga kubita imibare akabona neza neza isirarangiye kuri we covid ntacyo yari mutwaye avuga ati nari buzakore aya mafaranga kaza btn allo hello allo Oui. Yego wahageze zamura ijwi twumvikane. Mwaramutse neza. Yego. Yego. Okay. Yego. Hanyuma wabura umucuruzi wowe byibuze. Naya ngo numve niba mwe mwamufite ubwishingi utubwiye niba byibuze ari ibintu byaba bihenze ku buryo byabi igiciro cyabo byaba bituma binatera abaturage kuba batihutira gushaka ubwishingizi bakaba bumva bagomya gutegezaho ati n'ubundi ntihagiye gushya ejo cyangwa gutyo gutyo yego wow kandi ntago bikoma mu nkokora business yanyu ntago bituma tudacuruza ngo tubone amafaranga ko ugenda nyine utanga make yego Yego nibyo kabisa. Urakoze cyane. Muvandimwe rero uherereye Masaka. Abantu benshi ubwo ni ya myumvire. Ni myumvire ikiri hasi. Uba yumva yuko ashobora avuga ati n'umwundi ntihagiye gushya ntihagiye reka mbe ndindiriye amafaranga reka mbe nyakoresha ibintu. Bishoboke ko amafaranga yo mu bwishingizi atari makeya. Ariko nabo bagira uburyo borohereza abantu kuba bakwishyura. Yego. Bagira uburyo borohereza abantu kuba bakwishyura. Ariko nanone reba ayo mafaranga urebe n'agaciro k'ibicuruzwa. Ngira ngo rero ikintu kizatuma abacuruza cyangwa se abafite ibikorwa nk'ibi ngibi bajya mu bwishingizi niba bashyiraho sisiteme nk'iy'ubwishingizi imodoka adafite asiranse burya ko ubwo byagombye no kubitegeka adafite asiranse y'imodoka imodoka urayiparika uvuga ati nabonese nyeka ko niba ubyibuka neza mu ma interview twagiye dufata harabavugaga bati leta nigira rebe ko tugenza yego urumva bari gutakambira leta leta hari rwose nta bishinzwe dufite nta kinini umuntu ahandi dufite twakogeza business azatuye nta umubyeyi leta ntarebe ukuntu adufite none ukareba leta urumva ko leta birongera bikayigaruka kandi nyamara rero ababwiye ati mushinganishe ibikorwa byanyu ushobora kubabwira ati nta kintu tubaha bimeze gutya ariko muri ntuza biba byabagizeho ingaruka muri uredi mu gihe abantu bavuze bati leta nirebe uko tugenza gihe tayari ikibazo kiba cyamaze kuba icya leta ariko mu by'ukuri kitakaba ari icya leta usanga n'ahantu hahiye wenda hari ibindi bikorwa hafi bya leta nabyo byabigendeyemo urumva abaturage nta bushobozi bagifite bwo kuba banabyishyura ugasanga kibaye ikibazo nkeka ko hagiye habaho bata abantu bibiwe n'itegeko byafashe bazashyiramo rero izindi bagakurabona nk'ubu ngubu uyu nguyu n'umwe hari abandi benshi wenda babona atabashije twagiye tubabona inshuro nyinshi ikibazo kigarutseho ntabwo ari ngombwa ngo ino ngingo tuzayigana ari uko habaye indi nkongi cyane ariko murabizi neza yuko byibuze buri muntu azi ahantu runaka hagiye hashya
kandi ari ibintu bifite agaciro kandi abantu nta n'ubwishingizi bafite. Byibuze umuhozi dukurikiye arahaza abantu. Uyu muvandimwe akavuga ati ntago bigoye ku buryo utabikora atari ko bibera babaza yuturanye n'umuturanye utari mu bwishingizi ubone ugushyira mu kaga. Yego yego nawe ntabwo ubutuje. Nubangore ukunda kubivuga umuturanye no kundwa nko kundwara ko bicubi iyo twirinze hano tuze ku muturanye atirinze. Ubu bafite ikibazo. Niba ufite inzu y'igipangu. Niba ufite inzu warashyizeho igipangu. Wo mwegeranye nta gipangu afite. Ushaka kuba bagi wawe. Ku expose. Yego. Erika Shimana ati mwiriwe neza bitendi Nyagatare uko magashenye mbona impamvu biterwa nuko abacuruzi badakunda kubiha agaciro kubera ko inkongi umuntu abayifata nk'impanuka zidakunda kubaho. Yego. Umva? Ubwo aba nabatweze utunyunje kumbuga nkoranyambaga. Ati kutamenya bihagije akamaro kabyo no kumva ko bitari ngombwa. Ati byo nibyo bitera abantu kutagana ubwishingizi bw'inkongi. Ati Shimana Victor ati mwiriwe njye mbona biterwa n'imyumvire ibiri hasa ahubwo icyakorwa hashyirwa ubukangurambaga ku bacuruzi bose kugira ngo babashe kubyumva. Murakoze ndi Kayonza ubu ni ukangurambaga twe dusa nkaho twatangiye mbona biterwa bose abantu bose baragaruka ati ntabwo abantu barumva iki kintu ntabwo barabisobanukirwa ntibarabyumva. Tugaruka kuri sosiyete noneho z'ubwishingizi ni nyinshi zigeze hari nyinshi cyane. Ni nyinshi. Insurance companies zo ni nyinshi pe. Bamwe nibashaka baze tunakorane. Ni kuri kwa. Baze dukorane. Kiri cyo giye cyane. Bumvisha abacuruzi ibijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi. Yego. Ubwishingizi ubwo bukangurambaga baze batwegere tubukorane ubukangurambaga bijyanye n'ubwishingizi bukangura abaturage kwishinganisha business. Baze bagaragaze se birahenze. Abaturage menye nuko ubiciro bimeze abenshi nta nubwo basobanura. Ntabwo babizi. Ahubwo reka nkwereke. Iyo tashe ndayihaye ngewe. Ugiye kubashaka. Iyo tashe ndayihaye kwegera byibuze nzegera nka kampani zigera nko muri eshatu. Ndumva zaba zihagije zitanga ibijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi. Noneho. Turebe ukuntu bimeze. Ese birahenze. Abanyarwanda barasobanukirwe bisaba iki kugira ngo kuko ufite gusanga babitinya ariko bidahenze. Ibishobora kuba bidahenze. Ese niba n'ubwo bumenyi budahagije abantu banabigira babutanga bate. So iyo tashe ngenda yihaye bitarenze kwa gatatu. Ubwo nuko impamvu mbivuze nuko ejo ntabwo tuzabana muri Morning Live. Yeah, okay. Nibinashoboka tuzashaka bamwe mu bayobozi tugirane ibiganiro baze nabo badusobanurire n'ubwishingizi bw'inkongi. Ibindi bikorwa hano ndabara nti ngo nk'ibisanzwe ubwo ni Rod Chris ati aradushimira kuko amakuru tubagezaho. Rwose ngiye mbona biterwa no kwigirira icyizere cyane no kutigikeze kumva wowe niyo utayatanga ntangaruka zirimo ngo kutagira icyizere. Bamwe banga kubikora kuko bitabaho ariko iyo nzu zabo zifashwe n'inkongi y'umuriro usanga bari kurira ayo kwarika. N'ukuri rwose bajye bashaka ubwishingizi mbere y'uko biba. Murakoze. Undi ndi Nyamasheke ngo ni telefone biterwa n'uko abenshi bumva ko ibiba ku bandi bo bitabageraho ariko nyamara ubona ibyiza by'ubwishingizi nyuma y'ibyago kandi ngiye nk'umuturage w'ubu udafite ubwishingizi bw'inkongi abameze nk'udafite mituweli. Yego nibyo twagarutse byiza cyane naryo jambo twarete biti munayifata nka mituweli de sante. Hari igihe rero kuri fagitire y'ibihumbi ijana umenya agaciro hari ubu ngubu abadamu bajya kubyara bo babigiye umutwe babakoze nka asiranse y'imodoka ushobora kujya kubyara udafite mituweli de sante icyo barakirangije ibya bihe byose byo kwisuzumisha icya mbere cyo ni mituweli gusuzuma bwa mbere kujya gusuzuma bwa mbere ugenda ufite mituweli cyangwa ukava aho ngaho ufite mituweli ubu byaroroshye n'ikoranabuhanga ntabyo kujya hehe na hehe hose. Noneho rero hari abantu dufite nko ku murongo wa telefone abantu ntabahari ubutumwa ariko nabusomye kuko iminota dusigaranye y'iki kibazo irasa nkaho igeze ku musozo. Yego tuza tugaruka no ku zindi nkuru zigiye zitandukanye turaza kurebera turaza kunyayikira mu karere ka Rutsiro turebe umuntu wafashe ibintu bitatu bitabangikanya abishyira hamwe. Yes. Tuba tufite n'izindi nkuru zigiye zitandukanye. Bana muri weekend haba harabayemo inkuru nyinshi kuva kwa gatandatu ku cyumweru kuri zo kuri internet izacu mu makuru. Weekend ibarabayemo ibintu byinshi ariko ntabwo twabura gusa tubwira abantu nyabona bacuruzi mwishinganishe cyangwa se agaciro k'ibicuruzwa byawe ufite ubiha agaciro arera biriya bintu birababaza ushobora kuba ibibaza ntufite ubwishingizi ntufite n'ibikoresho byifashishwa by'ibanze mu kuzimya ibyo byose usanga rero
bishira business y'umuntu makaka mu gihe abavango arisi nibagiye umugani bakoresha bavuga ibintu nk'ibyo ngibyo so reka dufata akanya gato ubwo turagaruka akanya ariko ibitekerezo byanyu byo turagumya tubisome niyo byaba byerekeranye n'ibijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi okay